Njye nkorera 5 balles, niba namwe ariyo mukorera ntabwo mbizi. 5 balles. 5 balles, muri bar. Okay, mukoraga muri bar, mwewe twe dukoraga mu kigunda. Oya, 5 balles ni amafaranga. Noneho wowe se Abagaho mwa. Ibi ni ibiki ndi kubona? Ni koko mwambaye imyenda y'abakobwa mugiye ko nyirabibi? Tugiye gushaka amafaranga. Ahubwo ndebera niba yarimo neza. Mujya gushaka amafaranga y'iki? Amafaranga. Mujya gukora iki mwambaye imyenda Tugiye gushaka y'abagore? amafaranga. Izi ntabyo uzi. Mwabaye abagore. Tugiye gushaka ibigabo biratucuna. Nabonaga aba bantu bahagaraga ku muhanda, Rama ahagaraga ku muhanda, sibyo? Hakaza umugabo akamudaho. Iminota 3 ngo 100,000, ngaho. None twebwe tuzikorera twayajya. None se namwe bagiye kubajyuna? Muri abakobwa mufite aho barabajyunira, bimeze gute? Ariko mwasaba. Hano imbere. Azajya arayaduha, ubundi tuhite tugenda. Cyane tumutoroka twigende. Ibyo bisereranya se murabikatisha? Hmm? Murabikatisha? Si wagikatisha kandi igikorana. None ubwo barabajyunira he? Araduha amafaranga tumwe tumwe twimwe. Cyangwa twebwe twitaye. Tubajyuna. Cyane tubajune. Nese hano inyuma aho ntabwo bajuniraga? Muragura indaya z'abagore, muragura iz'abagabo, Baratugura. muragenda. Baratugura. Twebwe baratugura, baduha amafaranga. Ewe, barabereka, barabaha nyoko. Ahubwo wowe witegure, turakuzanira iki, akabombo. Akabongo, oya. Ewe, amabombo yanyu ntayo nkeneye, ntayo nkeneye. Ubwo nta n'isoni mufite? Isoni ry'iki? Mugiye Ubona ninde tugiye w'umunyamuryango? kujyuna, mugiye he? Tugiye kujyuna, mugiye ngo ki? Ahubwo ntabwo tukiri abahungu, bayi wiyiteho kandi ngo twe tugiye kwirira. Mama. Akumiro ni imbaraga, amavunja arahandurika ko. Ubu twe ntabwo tukiri mu rwego rw'abahungu, twabaye ababebi. Ate kuzajyana umuntu kubwira ngo nabyayo turi abakobwa. Korana. Wumva imbere. Ngo zidufashe. Mama, kameze nk'uruhije, yakagombye kuvuga ngo abana banje bize umushinga Iterambere. agahita agira ngo Aho iryo terambere rigeze muri Nta iyo terambere hamwe. mbonye ryo. Kandi nituzana amafaranga kiraya ryari icaho. Coko. Ubu narinze naje gutira amabere afite kimutanishije akawe sadoki. Nubwo Guha amabere ganje. Nukaniza akawe ninje gutira ahandi. Ko wari ugiye kwambara wari ukarisogoye, ntabwo mva ukuntu urukundo. Oh, kariya kajuju karimo narwambara se. Mama, gira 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 gutya. Ntabyo ndi kugiramo. Twigendere. Mugende bara uburetse barabaha abantu. Ariko rero hari ibintu numvaga mu maradiyo, mugiye kuba batinganyi cyangwa? Subuye iyi seta ko nta bakiriya ifite, urabona igihe nahagarariye. Mana we, n'ikibazo cyanyishe iyi seta ni abakiriya. Ndagira mpindure indi. Mbega iseta mbi! Bite cyane ko? Ni byiza, ego ko ndakwiyamye. Komere. Njyewe nta mubebe ujya unkorera ku mukondo usibye abajama bonyine. Nawe urimo gucuruza? None se murabona hano ndi gukora iki? Ahubwo uko mutanze ku iseta yanjye munsorera amafaranga. Tuje gucuruza natwe. None se hari hangahe ku kiranguzo? Uyu munsi hari hangahe? Mubanze munyishyure y'iseta maze mbabwire. Isaha bakorera angahe? Isaha. Njye nkorera 5 balles, niba namwe ariyo mukorera ntabwo mbizi. 5 balles. 5 balles, muri bar. Okay, mukoraga muri bar, mwewe twe dukoraga mu kigunda. Oya, 5 balles ni amafaranga. Noneho wowe se bajya bakugirira muri goronomo? Nyine twe dukorera mu kigunda. Muri goronomo mu nsina. Ahantu hari udushyimbo cyangwa ibibonobono niho tuba twiryamiye. None se we ko mbona ufite impfundiko, ninde uri ego bubuno, ego ubwo se ni amabuno, ego komana mvanira uwo munuka aho ngaho. Se bundi waje wakarabye? Njyewe mwarabaga ku cyumweru ngiye mu misa. Yogeje igisaraba nyabusa. Mbese ubwo Ego wakaraba buri koma munsi ukabivamo? Noneho nta nubwo muri abakobwa, muri abajama mwigize abakobwa. Ego, reba iyo tayi, urabona iyo tayi Ego. Idashitse. Komana, none ko ufite amabere ahenganye? Ni niko navutse, nakoze impanuka. Yakoze impanuka, ibere rimwe riracika. Ego komana yanjye. Urabona si, urabona tayi yanjye idashika? Ubwo se murabona ngiye meze nkamwe? Murambona ariko murebe ukuntu mwe muteye, reba utwo tubere twanyu. Nushona. Ariko ntabwo ndakubwira ko uyu iyo turi mu muyaga gumujanaga uyu. Yego yego kumananye. None se buriya rero munsorera iseta cyangwa mumvire ku iseta, muranyumva neza kuko n'ubundi mwambuza abakiriya. Ibintu by'iseta, guhagarara ku iseta, kuko twamenyereye guhagarara mu kigunda, dukeneye ngo dusobanure ku iseta byifashe ute. Nababwiye ngo njye amafaranga banyishura ni 5 bare, ntabwo nababwiye ngo ngewe mbikorera muri bare. Turi bukwishyure bamaze kutwishyura natwe, na sajya tukwishyure mbere. Nta na vanse se mufite? Vanse. Vanse oya nyine bamaze kutujyuna. Bamaze kutujyuna niho twayibona. Okay. Reba ibintu byo kwiseta nk'ubu iyo umuntu aje kugura nk'ubu we umubwira ngo iki? Ariko twe tumenyera ibyo mu kigunda, tumenyera ibyaha. Akakubirindura neza fresh nyine iyo akaguhobera byose, ukamuhereza na bizu ku itama. Aramutse afite ubwanwa. None se ubwanwa bwagutwara iki? Umugabo utagira ubwanwa aba ari umugabo. Ntabwo ibyo byagupfumura hano. Oya nabyo. Ukaje n'umusazi wakwemera. Kubera iki se abazanye amafaranga? Cya mbere ni amafaranga. None ubwo ko wanitse umukondo uratuma utabakurura. None se birakureba, ni wowe uje kungenzura ahangaha ku iseta yanjye ngewe. Kugira utadutwara abakiriya nyine. Iyi seta se ni iyande, ntabwo muyinsanzeho. Okay. None se mbese umva wambwiye ibyo ushaka kumbwira. Kurimo gutumba. Umva ndakwiyamye, niba ari ibyo unzaniye ku iseta ndayikwirukana, uranyumva neza? Ni amazu ujya mwinkoraho. Uranyagasa. Ahubwo se wowe urannye? Njyewe se kubera ko nanganye gutyo rero kunungana. Izo kirida mwaje gutarika ku iseta rero nta n'uri bubarebe. Umva muko turakwishituye. Umva ndakwishituye, fata kabiri gatatu. Uzi ngo bakundaga nkacaho kibyibushe. Bakundaga tayi zimeze nk'izi zanje nushona. Repto ukarimwereka fresh. Kira gutyo. Ndi kugaragaza inuzi ikariso yanjye. Utakwibagiwe kudasura. Ese ko mbona wambaye bogisa, iyo wambara twa string kari two tukwiza. Kwa tundi tubaga tumeze nguca. Hano nta muntu ugiza kwiseta utambaye string. Banguka sha kandi mama ari kwitota ngo na mama nawe sinzi. Mba bro. Siko mama mugenda mutavuga. Abantu banditse imikondo. Meze bite? Meze neza. Nyamara yakumariwe ko muri hano turi kwicuruza. Wareka kumvunda nkabi. Iri bere siko ringana gutya. Nakoze impanuka ariko ntacyo ritwaye. Imbwana. Ariko mu rugo dutuye mu musozi. Wajya uvukana na Mesira. Ntabwo ukinaga umupira. Ndebe. Sogoko. Aho. Wambaye. Sogoko. Aho mobe. Nanje bikore. Bikore. Data we. Uri gukejeje umuntu uta nanagipfukamira. Narubonye. Nanjye uri bunjanye. Asadushe kagwe kukara wambwa. Azi ni ndo mfite senkari mu rugo bwo indi senkari. Akunci 100. 5 bare zonyine tugakomeza. Vuga mu kirimi cyumvikana 5 bare. Ibihumbi desa. 200. 200. Ni senyi ukangadurira 25. Ngiye se ntago byakunda. Amake ni 100,000. Kuko ndakuraza ndanakujyana iwanjye uranayaryamo. Ndakujana mu rugo. Senyi sa urahari uriteye. Nkorera igitanu. Ibikoroti igitanu. Udafata ubu. Nagura jewe mbyira mebe senyi. Nanabijana. Arabahatu ruwasa. Ubwo uyu ni 100, uyu we ni igitanu. 25. Nta faranga nsigaga inyuma. Senyi. Basigira 1k. Koko Yesu dukomeye tuno tubo. Vuga ikirimi cyumva utu. Ndikukubwira naribi ngaho umereza inoti y'igihumbi dukomeze urugendo. Senyisa niko mfite. Ariko urangurira njyewe. Ngo turajya mu rugo sinkakora ibyo ndakora ndakugurira byinshi. Okay, ibi bigoryi byaje ahangaha nibyo binyiciseta, ubundi nakoreraga mu ijoro. Wemeye muri 1000 nisenyi se. Nje ndigendeye tundabicuma. Urasigaye. Okay, nari bitugenda uyama ariko ni kamwe katagira ka kabiri. Turi 9. Kubatamira sha. Ugire gahunda babaraga. Okay, wanyu naho ngaho. Naho twageze mu rugo. None se bavuye mu nzira tukinjirira. Ngo twigenda. Yafite uburibwe. Amafaranga simwavuganye mwakobwa mwe. Amafaranga mwavuganye. Kwishyura mbere se gusa. Bakubwiye kandi baraguha igitanu we igikoroto cy'ijoro. Ngo nyine mu nzu yaduha. Ningo. Ningo. Suramanza wayaba nibaze nta mukozi uhembwa. Si muri mu rugo, si muri mu rugo. Singo, nta mukozi uhembwa atari. Ariko mwabibonye mwagiye mubasurye Si muri mu rugo. Mushimishijwe nako. Ni muri mu rugo. Bari kwigendera. Hari ubwo mbishyanye iwabo. Wowe mfashe gucekinga. Ibintu ntabwo nabyumva. Ntabwo nabyumva. Ese wantwaye gake. Iki se? Uzi ko kishaga no muri jimu we to. Cyande se. Noneho aba ntabwo ari abakobwa ni abajama. Nabivuze mukingerera ku iseta nabibabwiye. Reba na polisi. Kirayifi. Bakigera ku iseta nabibabwiye sinababwiye ngo muri abakobwa. Nawe ni katavunaga none twebwe twari ntabwo uratujuna. Ninde urabajuna? Mutahe mujye muri kubona pishaguwe inyuma. Nawe mutahe. Mutahe. Windeba. Winanure ukuntu wigize. Oya n'uyu wambwiye ngo tubikore. Ni iki ndi kureba? Uri kubona ibiki? So. Ntibigize. Mu rugo rwanjye ibi ni ibiki ndi kubona? Mu rugo rwawe nuko nari nagize umushitsi. Nyine mu rugo rwanjye ni ibiki ndi kubona? Wagize tukagira kwigendera. Ibi ni ibiki ndi kubona? Ibi bisanze mu ngo sinzi ibyo byari birimo niba byari biri Niko we. Wajana abashitsi wazanye. Muri abaki Ese iki gikecuru cyo giteye giturutse nkuru urucecuru rurambaza icyaha ngaha. Ariko urakoze ari kwishyura mureke kwa muravuga ubusa. Mwasaze muri bazima cyane muzuye. Wowe wakwishyuruye. Wishyuruye muje kwa muri kubikora. Njyewe mubyize ibintu by'ukuri. Ubu si cyangera ku mutima. Ubu mva we don't touch me. Don't touch me biki. Umutima kwisa gucurika. Ntabwo nabikora uyu muhungu adahari petit frere. Agende gara frere petit frere. Turushe turaba nk'abantu b'abahungu. Njyewe nyishyura amafaranga yanjye kuzo. Natwe twishyura. Nyishyura nigende. Ntabwo twishyura. Mama banyishyura. Aho bigeze. Ese nk'ubu natekerezaga gusanga uyu mwanda umeze nkawe ndeba he. Wagenda wambaye umwanda muri aka kantu. Ibirero uri gupfundikira. Twishyura. Ufite ibimeze kimwe ariko ndebera ma. Ngo kwishyura amafaranga yanjye nigende. Ngaho rero. Mumve mu rugo mwese mugende. Mugende muri aho mwavugana. Mugende aho mwavugana babishyura. Utikaraga kuri mama nkagusatura. Mumve mu rugo mugende aho mwavugana Nsimuzongera kwitwa abana banjye n'undi munsi. Bandaberiza ingegera abahungu.